Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Turi ku wa gatanu tariki 29 ukwezi kwa 9 2023. Turahimbaza abatagatifu Mikayire, Gaburiyeli na Rafayire, tuzi nk'abamarayika bakuru. Tukaba duhimbaza n'amasomo yateguwe ajyanye n'uwo munsi mukuru. Abizihiza aba batagatifu, abamarayika, mbifurije umunsi mwiza. Hari amasomo abiri, ariko iryo nahisemo ni isomo ryo mu gitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana Intumwa, umutwe wa 12, umurongo wa 7 kugeza ku wa 12a. Nuko mu ijuru intambara irarota, Mikayire n'abamarayika be barwana na cya kiyoka, nacyo kirabarwanya hamwe n'abamarayika bacyo, ariko ntibabasha gutsinda kandi ntibongera kugira umwanya wabo mu ijuru. Bavandimwe, tuzi twese ko hari abamarayika bigometse ku Mana bakirukanwa mu ijuru. Muri bo hari uwo twita Lusiferi, wari mu bamarayika bakuru, ariko akirukanwa kubera kwigomeka. Umutima wigometse uzirana no kubana n'Imana. Hari igihe umuntu nawe ajya yisumbukuruza akibagirwa uwamuremye. None se ni gute umuntu yatinyuka gutuka Imana? Ni gute se umuntu yaremwa n'Imana yarangiza ati Imana ntibaho, yarangiza ati Imana ntakivuze, yarangiza ati Imana nzayisenga mbishatse nintabishaka mbyihorere? Uko ni ko umuntu ajya yigomeka, Imana ikakubeshaho, Imana ikaguherekeza aho ugiye, Imana ikakwitaho, ariko ukumva ntacyo bikubwiye. Nabo rero barigometse, ariko ngo ntibabashije gutsinda. Ninde se watsinda Imana? Nushaka uzayihakane, uzayitsinda. Nushaka uzareke kuyikorera, uzayitsinda. Ninde uzahomba ugira ngo ni Imana? Ni wowe witukanukanije n'Imana. Arahomba. Imana ntihinduka, ntihindurwa n'uko tuyisenze cyangwa tutayisenze, ihoraho kandi ububasha bwayo ntibunyeganyezwa. Sekibi na Sekinyoma, ariyo cya kiyoka nyamunini, ngo kirahanantururwa. Sekibi na Sekinyoma, wa wundi uyobya isi yose, nuko gihanantirirwa ku isi hamwe n'abamarayika bacyo. Hanyuma numva ijwi riranguruye rituruka mu ijuru riti, ngiki igihe cy'ubucunguzi kirageze, igihe cy'ububasha n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutegetsi bwa Kristo wayo. Uko karegannyi wahoraga arega abavandimwe bacu ku Mana yacu amanywa n'ijoro, ahanantuwe. Sekibi nubwo yigize igihangange, ariko ububasha bwe nta gaciro bufite imbere y'ububasha bwa Kristo. Kristo niwe mugenga w'isi n'ijuru, yahawe ububasha mu ijuru no ku isi. Utazamusenga azabibazwa. Kandi na kareganya wahoraga arega abavandimwe, arega abantu banywa n'ijoro, nawe arahanantuwe. Muri make, ingoma ya Sekibi irashenywe. Ishenywe nande? Na Kristo umwami w'amahanga. Nyamara bo bamutsindishije amaraso ya ntama n'ijambo babereye abahamya, kuko bemeye guhara byose, bemeye guhara amagara yabo kugeza ku rupfu. Kubera iyo mpamvu ijuru niryishimye, namwe abarituye nimunezerwe. Abayoborwa na Kristo bazatsinda urugamba, kandi abo ngabo ni bo abandi bameshe amakanzu yabo mu maraso ya ntama. Hahirwa upfa apfira mu mwami, uwo nguwo azaba anesheje, kandi Kristo azamubera imbaraga kugeza ku ndunduro. Ngaho rero juru ishime, maze abarituye munezerwe, kandi koko nawe muvandimwe uriharanire, kuko uwizera Kristo byanze bikunze azarigeramo. Natwe abakunda Imana
nitwishime turazirikana zaburi ijana na mirongo itatu na karindwi uhoraho nzakuririmba imbere y'ab'ijuru bose kuko undutira byose nyagasani nawe akurutire byose ivanjili ntagatifu yo turayisanga kwa yohani umutwe wa mbere umurongo wa mirongo ine na karindwi kugeza kuri mirongo itanu na rimwe muri icyo gihe yezu abonye natanayeli aje amugana aravuga ati dore umuyisiraheli w'ukuri utarangwaho uburyarya natanayeli aramubwira ati se wumva uti birumvikana ko natanayeli yatangaye kuko yezu yari amubwiye ibyo atamubwiye yezu aramusubiza ati filipo ataraguhamagara uri munsi y'igiti cy'umutini nakubonaga muvandimwe nawe yezu arakubona arakubona mu bibazo byawe arakubona mu mateka yawe arakubona mu byo uhisha abantu utabasha kumuhisha arakubona mu byo utaramurekurira yezu arakubwira ati ndakubona ndakuzi ndaguhamagara kandi araguhamagara mu izina ryawe bwite ntabwo yezu ajya twitiranya yezu aratuzi uko turi kose natanayeli aramusubiza ati habi kuko uri umwana w'imana natanayeli biramutunguye biramutangaje ati kuko uri umwana w'imana uri umwami wa isiraheli yezu aramubwira ati wemejwe nuko nkubwiye ngo nakubonye uri munsi y'igiti cy'umutini uzabona ibitambutse ibyo ngibyo twese twakoze experience hamwe na yezu hari igihe tugira na yezu tukamubura tukamubura ariko hakaba handi tugiye tuti nyagasani noneho ndemeye kuko uri umwana w'imana kuko yezu agukora ibyo abantu batashobora kuko yezu akubwiye ibyo abantu batashobora kuko yezu agutabaye kuko yezu akwiyeretse kuko yezu akweretse ibyo utigeze utekereza yezu rero ati ibyo gusa uzabona n'ibitambutse arongera aramubwira ati ndakubwira ukuri koko muzabona ijuru rikinguye n'abamarayika b'imana bazamuka kandi bamanuka hejuru y'umwana w'umuntu yezu afite ububasha yezu ashagawe n'abamarayika yezu ashagawe n'ibikomangoma mureke natwe tumukurikire kandi twemere ko ibyo tutabona si uko bidahari hari umunsi tuzabona ibitambutse ibyo tubona n'ibitangaza tuzabibona ariko bizabonwa n'abizera bakageza ku ndunduro muvandimwe gira ukwemera kandi wemere ko yezu ari mu mateka yawe ibyo yakoreye natanayeli akamwiyereka nawe yabigukorera ngaho bona yezu maze unezerwe akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu amenya